Karibu. Ora msemu ko. Vites. Wigira igihunga, wigira igihunga. Amakuru. Okay. Bite byawe. Makuru. Andi makuru. Andi makuru. Sha kwa kazi nawe? Eh, tumvura ino musirimu. TV urayizi nawe? Eh, ndayizi. None se zana CV turebe rero ntacyo. Reka nyure muri CV yawe ndebe ukuntu imeze. Bipapuro bisaba akazi. Urabibabizanye? Eh. Wabizanye mu gikapu? Oya biri ko hano biri mu rwose. Uvuye kuri ariko? Eh. Ho muri wageze anga biba byarangiye. Nzongera kuvunika akazi nukabona. Eh. Abakozi bacu tubatuza hano hafi da. Hano hafi rwose, hano hafi baramaze abakozi bituturamo bigahita binarangira rwose. Kindi kandi wambaye neza. Wambaye nk'umuntu uje gusaba akazi rwose. Weza nambi kufungurire ntukavunike wageze mu kazi. Okay. Tabana ufite n'umukono mwiza byandikishije ikaramu. Wandika neza rwose. Nikose. Ko nta za diplome mbona mose ni iki? Nta. Njewe. Ibintu mwiza rwose nize uturerinze guteka. Uzi guteka? Natwe reka rwose narakora. Eh, natwe turarya. Ariko ibintu by'amahoteli ni biki kibazo hangaha rero bakorera kuri. Bakorera kure cyane. Uwakwigirira nka sekretari di ntiwabi basha. Sekretari ni wa undi ushinzwe kwita kuri bosi. Oya, ni kuvuga sekretari. Sekretari ni wa undi ushinzwe kwita kuri bosi, amenye uko bwa ikamubaza ati bwakiye bute se bosi wabonye bucya cyangwa bwakiye ureba. Tuno tworoheje no kuza jya ubundi ni nkaru kunyita. Urakiye urasa neza akazi wakabonye kandi nukomeza kwitwara neza atahana kugashahara da sirisare urayitahana rwose sirisare urayizi kumwe kugashahara k'ukwezi bakaguhaho kimwe cya kabiri oya kazi wakabonye rero ngaho ubwira undi nawe yinjire rero kandi ndagusigira n'akanomero tujye tuvugana ku mugoroba sibyo nta kibazo boss murakoze cyane rwose murakoze yego murakoze ayaya shaka zo rugakwiye rwose toro kwa shinja gira gitore we Mbega umukobwa. Kura umukobwa ni mwiza, Azaza kura ni minsi ibiri, umunsi wa gatatu azaba yasobanukiwe. Atangiza bibi ni kandi ko kazi kazaga gukora neza n'undi ze sekretari. Kira ndahita nkirukana. Karibusha. Nakamuvugire neza asanga ari umuntu. Oh.
mukobwa mwiza da nawe. Ya yemu sore. Tebyawe. Na undi mukobwa usigaye hano. Ladies first. Hawe ni njye wanyuma rusigaye. Okay. None se shaho shaye musore kutinze kuza. Niko dire muri dutaha saa 6. Duruje saa 3. Bivuze ngo dusigaje amasaha 3. Ubutinze kuza ubutaho uje kare. Sibyo? Ariko naje kare nuko nabanje kureka bagatamba. Eguka gato ariko shaye eguka gato tuvugane ndabona ari murega ngo nanjye ndegama bura ntago bigaragara neza. Kembyo twegamye. Zane CV yawe rero turebe. Ako muhundi twatangira kubijyanye n'akazi. Okay. Kabaza ibijyanye n'akazi. Ure murashangwa kubaza ngibaza ngo bya interview rero. Abantu bose mwigize abantu b'abanyamategeko, ibintu byose n'amategeko, ngamubaze ngibazo bya interview. Interview se niki? Interview ni ibazo umukoresha abazo umukozi. Ndakubaza ibazo ukambira ngo maze ibazo by'akazi. Ibazo by'akazi uza ari bihe. Aho kurashaka by'akazi? Ubaze ibazo by'akazi ni bishaka. Kuna narayize. Wiza amategeko. Waramase mbese ubya kwizibira nka yiza amategeko nje banga gukora ngicunga mutungo ngi. Okay. Hano ndi kubona yuko nikoze. Yego. Umugabo witwa Albert Einstein uramuzi? Einstein twigaga. Albert Einstein mwaramwize? Eh, twaramwize. Uramuzi? Ndamuzi. Uri wamubona hose? Oya, nzi ko ari umuntu waruzi ubwenge. Kazura kabuze rero. Niba utaramubonaho ki company ya se none uzaba muri company utazi umuhungu we. Kazura kabura we nakubonye. Nakubonye. Ko nakubonye ibindi bitaro. Iyi ntuza yawe iyi CV yawe yandikishije imashini nibyo ariko ndabona bidasomeka. Umuntu wandika nabakandika nabi no mu mashini. Akira. Byisomere. Byisomere. Muri Roma nisu nago bi. Ekerekerekerekere somere somere. Bisome bundi. Okay. Hano handitse ko Aho umuntu kumuntu usanga igisaza ufite imyaka ingahe? Ndacyari muto ufite 25. 25? Ugeze kuba umukinnyi ariko. Oya. Bakinnyi ko nzuka ari abantu bagabanye imyaka. Niko. Ntabwo ugeze kuba umukinnyi. 25. Ibintu bituma rero utari ubona akazi ni byinshi cyane hano. Kuko niba sinzi niba narabibonye muri nuza mu bikenewe hano dukenewe umuntu ufite nibura experience y'imyaka 40. Wowe ubwo ufite imyaka 25. Nokuvuga ngo rero wagakwiye kuba waratangiye akazi nibura mbere y'imyaka 15 mbere yo kuvuka. Icyo gihe ndabizi papa na mama yabo batarahura. Ubwo rero sinzi ngo biragenda bite ariko turareba turareba. Kazi ndagashoboye rwose nimugire ikibazo. Kazi gahari rero ndabona rakubuzamu. Uragakora? Narize. Warize waramaze twe ntago twizeye. Amategeko. Niko sha. Kwiga hano dufite umuzamu ahanga ukora ahanga ku muryango yarangije atatu yisumbuye. Kandi aragakora nawe. Wagatangira ukabureba wabona kameze neza tubiri kugenda neza tuzaba twakongeza wenda ukava ku muzamu wa mankuka kora y'ijoro burya bijoro ntago bavundika cyane baranaryama bo urabyumva ute naje gusaba aka munyemere ko mwareka nkakora yo mwamo kwezi ko kugerageza kwezi ko kugerageza turaguha nkandi staje ya meza ne wenda nandi ya nuzi. Ano siko ndi kureba mu bintu bya experience n'ubundi nkabona ngo ufite experience y'imyaka 4 nibyo? Imyaka 4. Ufite experience y'imyaka 4 kandi kubona yuko amaze imyaka 8 ukora indi ne waruri wari ufunze. Aya ntago bigeze bamfunga. Ndi inyangamugayo rwose. Urasa nk'igisambo. Naho nashyizemo n'igipapuro cyemeza ko ndi inyangamugayo cyo kirimo rwose. Okay. Bitwa nde? Banyita na credit. Nwe muhungu wa boss. Yego ni. Hano barabizi ndasetsa. Yego. Hano nge ndasetsa cyane ahangaha barabizi. Nari narakoye nakumenyesha. Usa na sowe. So wanya ahangaha ni utuyobora rero. Yari yakubwiye. Bibambwiye kuraza kuza. Urasa na so deza neza rero nibyo byaranwa bidasokoje n'ibyo iki n'ibyo. Nimiburu neza ni se wuzuye we, ni se wuzuye rwose we. Niko. Yari yambwiye ngo uraza kunyura ahangaha. Akazi ko ngo aboze akazi yakabura akazi ubura gafite kampani ari yaso
kazura gafite nuko nyine nageraga ngo natebyaga natebyaga naho ubone nge rwose ntabwo ndumwana mubi karimo umukazi ariko gusa naza kumuha raporo ya interview kuno byagenze oya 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 ari ngombwa naga ari ngombwa rega buri abantu babagiye gukora nabi babyize umuntu ukoranye neza mu mutima mwiza hano ni nkunda gutebya cyane rwose nta muntu utabizi nuko ku Imana pe ntago nakubeshya pe nizina ry'Imana ndo niba nkubeshya akajyahanga ntago nakubeshya nuko ku Imana ngiye nkamubwiza ko ndumukoze mwiza ndumuntu witonda ntago nakubeshya pe nduvuga ngo ngiye nakazi kanya akora neza ku manywa n'ijoro sasara nimugoroba ubwo sinzi uburyo byagenda ari kumenye yuko ndugose nta mutima mu bibi nta mutima mu bintu rwose ntago nta mutima mu bintu bikoranye ehana rwose nyihanganire serivisi hano ubundi bari nziza ariko nyine urumva hajema kukantu ko kubanza gutebya kuko wa boss naba ndavuga ni eh wabanza ngamucarenje ngankare bakazi ko kazagakora ntagabyara umutima mu birwose mubwire ko serivisi ari nziza umukozi ari mwiza kuko ngiye boss arananyizera naje hanganye ndi umupranto ntago nakubeshye naje ndi umupranto ariko byaje kugeraho ndazamuka ndazamuka dore ndaraho ngeze nsigaye nicira mu biro kandi narangiye ko bizanarangira company baye yacu kuko company n'undi ni yacu company bari yacu n'ubundi sibyo murakoze cyane kandi ubwo nzaze gutangira akazi ryawe akazi wagatangiye amaye yewe hawe za musore akazi wagatangiye ubu ngubu ushatse wagenda ukambara akakanye ugatangira akazi rwose akazi wakabonye rwose sawa mirirwe kandi nta nubwo ufite inda nini nakubeshyaga iri mu rugero ntago ari nini ni nini cyane ayiwe munwanjye uzankura ha